Haleluya. Mbanje gushima Imana cyane ko yemeye ko nanone twongera kwiganira ku ijambo ryayo. Nitwa Munezero Delice. Rero ndagira ngo twige ku ijambo ry'Imana rivuga ngo icecekere cyangwa iturire cyangwa ihagararire. Mu Cyongereza baravuga ngo ni be still. Be still. Reka dusome ku ijambo ry'Imana igitabo cyo Kuva ibice 14 dore ku murongo wa 13 n'uwa 14. Haravuga ngo Mose asubiza abantu ati mwitinya ntihagararire gusa murebe agakiza Uwiteka ribazanira uyu munsi, kuko abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Uwiteka ari bubarwanirire namwe mwicecekere. Ngiryo ijambo ry'Imana. Haratubwiye ngo Uwiteka araza kuturwanirira twicecekere. Niyo magambo yakoresheje abwira abanyegiputa ngo Abayisiraheli ngo badatinya igihe bari bageze ku inyanja. Rero iyo duhagaze twihagarariye cyangwa dutegereje cyangwa twicecekeye, be still imbere y'Imana, biba bisobanuye ko duciye bugufi imbere yayo, tuyubashye, twemeye kandi ko dutsinzwe. Ngiki gisobanuro cyo kwicecekera. Rero uku kwemera ni ukumanika amaboko tukemerera Imana ko nta kintu na kimwe dushoboye, tukayihereza ubuzima bwacu bwose, igakontorora buri kadetaye k'ubuzima bwacu. Ibi biba bigaragaza ko Imana ariyo iri muri kontorore yacu. Imana niyo twebwe tureberaho tukavuga tukadukore gutya dushingiye ku byo Imana ishaka, nguko guceceka tukarindira ubushake bw'Imana. Iyo buri gihe duhaye Imana umwanya muri twe, tuba dusobanuye ko nta kintu tuzi, nta kintu dufite, nta n'ikintu dushoboye kwikorera ku bwacu, cyane kuko turi mu isi y'imibabaro kandi natwe turi abanyamibabaro. Ahubwo tuyihaye umwanya muri twe kugira ngo igire ituyobore cyangwa ikoreshe ukuboko kwayo mu kutuyobora. Reka dusome Zaburi ya 89 umurongo wa 14. Kumva uko havuga Zaburi 89 umurongo wa 14. Yego, Zaburi 89 umurongo wa 14 haravuga ngo ufite ukuboko kw'imbaraga, ukuboko kwawe kurakomeye, ukuboko kwawe kw'iburyo gushyizwe hejuru. Uyu mwanditsi wa Zaburi yagaragaza ukuboko kw'Imana nk'ukunyembaraga, ukuboko kw'Imana nk'ukuboko gukomeye. Rero iyo twemeye, iyo ducecetse, twicecekeye imbere y'Imana, tuba twemereye Imana ngo ukuboko kwayo gukiza, ukuboko kwayo k'ukunyembaraga gukorere muri twe. Tuba tuyihaye icyumba cy'ubutegetsi muri twe, tuba tuyemereye ngo Mana ngwino ukore, ujye ikintu ukora muri twe ukoresheje ukuboko kwawe k'ukunyembaraga kandi gukomeye. Rero reka dusoreze kuri ano magambo turi bubone mu Bakorinto ba kabiri, Abakorinto ba kabiri, yego, ibice 12 umurongo w'9 haravuga ngo ariko aramakanira ati ubuntu bwanjye buraguhagije, kuko aho intege nke ziri ariho imbaraga zanjye zuzurira. Nuko nzanezezwa cyane kwirata intege nke zanjye ngo imbaraga za Kristo zinze. Ngiyi impamvu dukwiriye kwicecekera, dukwiriye gutuza imbere y'Imana, ni ukugira ngo duceceke hanyuma intege za Kristo nyinshi cyangwa imbaraga za Kristo zize muri twe kubw'intege nke zacu. Rero ndakwifuriza guceceka imbere y'Imana, ukemerera Imana ikaba umuyobozi wawe, ukemerera Imana ikagira icyo ikora mu cyimbo cy'uko wagira icyo wikorera wowe. Rero nashaka kubwira ngo icecekere, urindire ibitangaza by'Imana muri wowe. Ceceka, wizere Imana niyo izagira icyo ikora muri wowe. Amen.